Za semugi muri zizaba zirimo. Reba, uzaba ufite semugi imeze utya, udafite za mitrailleuses zimeze utya, udafite cya kibariga ameze utya. Ni gutya mwewe muzaba mumeze. Naho twebwe rero amakopura tuzaba dufite. Tuzakohereza amakopura. Mwese mwagiye, naho ibi ngibi rero murimo. So uzakira match. Reba, reka ze nkwereke umusore wanjye umwe aryamiye ngo gutya, umusore gutya ari kuri gutya neza, ni ukuvuga ngo rero ibi ngibi wowe wihereza, wowe mwe muri kwihereza n'aba bakinnyi nabo ubwabo gutyo uri kubabona abantu bakinnyi gutyo Warangije ukababona. kunyereka Ubu déjà bari kuri hasi. gutitira, bananiwe no gutera imipira. Dore watangiye kumuhereza n'icyubahiro. Naho ubundi rero Watangiye kumuha icyubahiro match itaratangira, utangiye kuryama. Umva, reka nze nkubwire. Ubundi reka ndegwariye abana banjye kuganira n'abana banjye. Reka nze nkubwire yaya. Watangiye gusaba imbabazi zivuga ngo ntuzantsinde ibitego byinshi. Umva yaya, imbabazi zigenda gute? Imbabazi zigenda gute? Umva yaya nkubwire, umva yaya, uretse duhana umwanya, duhana umwanya. Ni ukuvuga ngo reka nze nkubwire, reka nze nkubwire. Cya bugufi. Reka nze nkubwire asike, manza ugabanye, manza ugabanye. Igitego cya kabiri rero. Ngo nkwe? Igitego cya mbere wagikubise. Igitego cya mbere kigenda gute? Cy'umutwe se, cy'ikibuno, cy'ururimi? Ni igitego cy'umutwe. Cy'ururimi se? Batakuzura kuri moto. Icy'ururimi. Tayari watsinzwe, warangije gutsinda. Subize, arutsindisha garinja. Iminota 90, Twaguhaye umwanya iminota ukavuga. 90, ndaje ngushiremo n'ibindi bitego bitatu Twaguhaye kugira umwanya ngo uvuge, reka natwe ntuzanongere twinigure. n'undi munsi wo kuvuga ngo wetese. Ibyo ubara, ibyo uvuga ngo watuyoboye imyaka ingana. Ubu ngubu. Na n'ubu ndakuyoba. Ubu niyo bazana n'igikombe, abahungu banjye ntibaryamyara, ntibari kuruhuka hariya mu mazi. Niyo nino saa tumaze kwitoza twagukubita. Reka manze nakubaza. Aze. Ubu muri sambaza uyu munsi baraguhereza imigara. Nizishake zibe no mu safuriya. Umva. Zirimo. Nkubaze se. Reka Mbaze ngusubize. Ntumvugire. Muzehe, nubashye uyu musatsi wawe, ndawubashye, ariko ikipe ufana urayigendana. Reka tubanze dusuhuze abakurikiye Tuzuri TV muri uyu mwanya. Ni wa mwanya turi muri entertainment hano mu karere ka Rubavu. Murabona ko imbere ya kamera hari abagabo batatu. Abo bagabo batatu rero mu kanya baraza kubibwira, tubanze tubamenye, tumenye n'impamvu bari imbere ya kamera. Bityo reka duhere ku wambaye umupira w'umutuku, atubwire n'impamvu yaje atwambariye gutya. Watangiye tubwira amazina yawe cyangwa? Okay, amazina yanjye nitwa Jean Claude Yaya, ariko abenshi bakaba banzi ku izina rya Neri, nkaba ndi umufana, ndi n'umukunzi wa ekipe ya Etincelles. Hagukurikiyeho akaba ari? Hakizimana aka Double Jesus ya Kidiholi. Marine FC ikipe dukunda, Marine FC ikipe dukunda, ku mashoti irakaze, ku macenga irakaze. Ho Kidihori, Kidihori wa Kidi. Kidihori wa Kid, ubwo murumva ko ari umufana wa Marine nk'uko abivuze. Iruhande rwe rero turi mfite n'umupapa, nawe naje niyivuga ibigwi. Kombo yangayi za Yahya Yusuf mu bataziringara. Izina ryanjye nitwa Yahya Yusuf, nkaba ndi perezida wa fan club Indashyikirwa. Umunsi wa none turimo turategura rero derby ya Etincelle na Marine. Duhereye wenda kuri Yahaya, ese ni gute mwiteguye uyu mukino nk'abafana ba Etincelle? Ni ukuvuga ngo ni ubukwe, ni ubukwe nk'uko bisanzwe. Match turayiteguye, urabona ko n'imiriro iri muri entraînement, kandi nabo uyu mwaka batwitegeye, barabizi. Iyo uvuze ngo ni imiriro biba bishatse kuvuga iki nk'umuntu wenda Ukuvuga ngo udasobanukiwe iyo terme? Bazi umukinnyi ujya ubababaza ku segonda rya nyuma, rimwe ku segonda rya nyuma bagataha bababaye, baramuzi. Kidiyori rero, mwebwe mwiteguye gute umukino wa Marine na Etincelle? So Marine twe ni ibisanzwe, umwitozo aba ari wa wundi, ni umwitozo wo gukombana. Ikipe iyo ari yo yose twe tuyifata nk'ikipe ikomeye. Ni ukuvuga ngo Etincelles ntabwo ari ikipe y'akavu k'imvuga rimwe, ariko irabizi kuri Marine aba ari point interrogation. Ku bw'ibyo rero twebwe icyo twateguza abakunzi ba Marine n'abafana ni uko bazaza ari benshi, kandi nanone tuzabaha ibyishimo byiza, hazaba ari ubukwe. Mugeni wanjye ndamufite. Ubundi ni ukujya gushimira ababyeyi. Ku cyumweru tuzaba turi gushimira ababyeyi, aribo abayobozi ba Etincelles baduhaye umugore Etincelles. Twe tuzaba turi gushimira, naho ubundi umugore wacu turamufite. Umugore wanyu muramufite. Turamushimiye Nelly, kandi urabivugaho iki tubanye kintu neza. avuze? Ese wemeye kurongorwa na Marine? Urabivugaho iki? Ni ukuvuga ngo Marine we, genda uragatoye, wambara nabi, ukina nabi. Urumva Kidiyori, ni ukuvuga ngo ibyo Kidiyori avuga simbyemera. Niko Ibyo kuvuga kuri. ngo ni umugore, ibyo Niko simbyemera. kuri. Igihe ari ku munsi Ni wo ku imyaka cyumweru, ingahe? Niko nuko kuri. niteguye ko Twaciye azashaka agahigo, n'aharanyura ubu ngubu ntazahabona. imikino ingahe Ku kwanza? cyumweru azatanaza aho ngaho. Ni ibyahise, ntabwo tubara. Ibyahise, noneho ejo bundi nzaba ndi guhemba ababyeyi bakubyaye. Nzaba ndi guhemba ababyeyi bakubyaye. Ntuzongere gusesera ndi Umva. ugusesera utashye. Hano, Uzihangane, uri muri ntuzasesere. televiziyo. Uzihangane. Ndi guhemba ugere aho ababyeyi. ugomba kugera. Wihangane, wihangane. Kidiyori we, Ibura hano Kidiyori, erega tuzanamukubitira no mu kibuga. Wihangane, ntuzasesere. Oy, ibyo kurwana. Nzaba ndi guhemba ababyeyi Tugende gake, bababyaye. tugende gake, tugende gake. Tuzanamukubitire no hanze y'ikibuga. Azatubabarire, ntazongere kurenga Football izi senyenge ngo ni umwuka wamwuzuye. Again, Ariko- ni ukuvuga ngo rero Turwaye Ejo- kwanza kuzamukubita umunsi umwe. Urumva Ibura, tumukubite kabisa, tumukubitire mu kibuga, tumukubitire no hanze yaho. Ejo ahangaha urabona ko ahangaha Hano winjiye mu Ibura myitozo yacu. igitego cya mbere cyarangije kubera Zirukanga, nge nziruka. Aratangiye ngo abafana be ngo bari mu kibuga. Wavuze ko ufite ikoroboyi y'abafana. Nge nakubwiye ni Ibra. Wakwemera Nge nakubwiye ni Yego, abafana bawe ntibakuzura. Nakubwiye ni Ntibakuzura. Ninshakeme batatu bashyize hamwe Hari agashya baruta 100 kabaye birasana. uyu Nge mwaka. mpora mbibabwira buri gihe. Yararaga Ntabwo ari kubyina, mwanshobora. yararanaga n'inkweto. Ku cyumweru uzihangane nk'uko Ndemera pe, muri benshi, icyo cyo ndacyemera. Wowe Ibra. uzihangane, ntuzasesere So, gusa. umva, Uzihangane ugende mu nzira duhana ahantu y'umugore, umwanya, uzaba duhana ahantu wayishe. umwanya. Nge Ibra, wa munyamakuru we, Tuguhaye umwanya ntuze kamubwire kongera kutuvugiramo. Kangubwize mukuri. Vuga. Etincelles ndemera yuko muri benshi pe, muri benshi, muri benshi, n'abakinnyi ni benshi, ariko Okay. mu by'ukuri icyo mbabwiza mw'ukuri, muri benshi, ariko mugirana amatiku, murasana. Niyo ntambara mbabwira, muhora mu ntambara idashira. Muhora reba n'abakinnyi, ejo bundi bamwe barivumbura mubeshye ngo ejo barivumbura mubeshye ngo Marine ngo yaroze Kidiyori uri hano. Rero arabagatoye amangu mida nayarya, usibye ko nakwirukanka. Ubwo rero wa munyamakuru we, rero Etincelles ndemera ko ari benshi, ariko uzacunga itiku ryabo n'intambara yabo. Ariko twebwe niyo twaba turi 10, babiri dushyize hamwe turuta rya 100 rirasana. Mbora nkibabwira. Na nyakubahwa Perezida wa Repubulika aravuze nko kugira mube benshi bataryo babishya umusururu, mwarorera tukanywa amazi nyayo, Nimuzajye amazi ya mumubeshyera Nile. ariko, nimuzajye Kubw'ibyo rero, mumubeshyera. twebwe uko tuzatungana kose tuzaba twambaye impuzankano za Marine FC z'icyo gihe zigezweho, nshyashya. Noneho muturusha kwambara. Nshyashya. Ni ukuvuga Ni ukuvuga ngo iyi mipira yanyu muzayizane Oya, muri ukurusha benshi kwambara. kandi muzaze mufite discipline iri hejuru cyane, kandi agasuzuguro kanyu nzabereka ukuntu nzahemba umubyeyi sha. Nge nzahemba umubyeyi. Kidiyori, ni ukuvuga ngo igitego cya mbere warangije gutsinda. Warangije kukibona. Nge nzahemba umubyeyi. Kuba ukemera ko icya mbere abafana bawe batakuzura no kuri moto, icyo ni igitego cya mbere wakubiswe. Igitego cya kabiri rero, Ngo nkwe igitego cya mbere wagikubiswe. Igitego cya mbere kigenda gute? Cy'umutwe se, cy'ikibuno, cy'ururimi? Uri Ni umupapa. igitego cy'umutwe. Niba Cy'ururimi abafana bawe se? batakuzura kuri moto, Ni icy'ururimi. direct tayari watsinzwe, warangije gutsindwa Subize, igitego cya mbere. ari utsindisha Garinja. Iminota 90, Twaguhaye umwanya iminota ukavuga. 90, ndaje ngushiremo n'ibindi bitego bitatu Twaguhaye kugira umwanya ngo uvuge, reka natwe ntuzanongere twinigure. n'undi munsi wo kuvuga ngo wetese. Ibyo ubara, ibyo uvuga ngo watuyoboye imyaka ingahe? Ubu ngubu. Na n'ubu ndakuyoboye. Buno niyo bazana n'igikombe, abahungu banjye ntibaryamye hariya, ntibari kuruhuka hariya mu mazi. Niyo nino saa tumaze kwitoza twagukubita. Reka manze nakubaza. Aze. Ubu muri sambaza uyu munsi baraguhereza imigara. Nizishake zibe no mu safuriya Umva zirimo. nkubaze se. Ariko ngo Mbaze ngusubize. Numvugire. Muzehe, nubashye uyu musatsi wawe ndawubashye, ariko ikipe ufana urayigendana, tujye tubwizanya mu kuri. Numvugiremo. Wowe numuvugiremo, reka kubwira. Kumvugiramo. Uzumve neza. Ni ukuvuga ngo iyo wigamba ngo watuyoboye imyaka hajya tatu tatu, amafirigo ari gushanyagurika, ujya uyirengagiza kubera iki? Ko tutajya tuyigendera. Nushaka ko ngusubiza, umbwire ngo Bakuyoboye imyaka nsubize. ingahe? Nakubwiye ngo reka habeho kwisanzura. Numvugiremo, ureke nawe turaguhereza umwanya uvuge. Ni ukuvuga ngo wewe utanyuze mu buvumo ntabwo wakwegereye Etincelles. Ko umuntu aba yarakoye. Twarangije kukumenya, imbinu zawe zose twarazimenye. Turi kumvikana? Urambwira ngo usubize, nubashye iyo jezi wambaye ku mutwe wawe. Ceceka. Nayubashye. Umva, Iyo jezi wambaye ku ariko mutwe iyi ndayubashye. misatsi ujya wemera ko ari inema z'Imana? Nayubashye nyine, ni inema z'Imana. Iyo kipe niyo yawe. Niyo yawe, iyo ngiyo niyo yawe, niyo APR nyine, urabyivugiye, niyo yawe. Nayo abangaba uri kubabeshya ni ukuri. Umva. Umva, reka. Thank you. Reka nkubwire. Abo uri kubabeshya Umva, rari. reka nkubwire, reka nkubwire. Umbaza kuri Etincelles amaze muri aba bambaye jezi, nayo iyawe uri Oya, reka kumbaza nkubwire. ewa ndayubaha. None se wowe waje wambaye Iyo marine? iyo uri kumbaza Oya, wambaye wowe rwose kuri ndayubaha. kuvugira marine, uri marine, wambaye marine. Oya, njyewe uyu arabarambaza. Umuntu uje muri interview aza yambaye ubukabutura. None umusiporutifu si mu gitondo cya siporo, umunyamakuru si mu gitondo cya Ni siporo. ukuvuga ngo Uzambone ni ku ukuvuga mukino. ngo njyewe nka perezida w'Indashyikirwa, iyo weho twahagurutse tukuraza nabi, none twaraguhagurukiye, si uretse kurya 2-1 ugataha uri kunyuza imoso. Ryari mberutse? Biheruka ryari? Mbwira itariki. Ni imyaka ingahe? Si umwaka, si ejo bundi? Ntabwira itariki, ejo Ejo bundi bundi. ryari? 2022. Bibiri na cumi na kangahe? Urajya mbere ya korona, ni mbere ya korona, ni ryari? Ndakubwiye ni 2023. Ejo bundi tubatsinda. Tutari kukuraza Sawa. nabi. Sawa, sawa. Ibyo Ariko byawe ibyo ntabwo tubibara. Sawa, Icyo turimo tubara uyu munsi Genda hano, kubwira. turabara match yo ku cyumweru. Njyewe Match yo ku cyumweru, Ejo Marine, bundi, ngufite mu mufuka, ni ku narangije no cyumweru. kukubika, ngufite mu Wowe, mufuka, nagushize narangije. Umusaza asoze. Nagushize mu sanduku. Wowe wesikoti inzu no musaza, nawe urasa urambaza, nta kibazo. Nagusize mu sanduku hano, hano urongera urye bitatu. Yego. Bitatu nongeye kubigarura, urongera ubirye hano. Yego, nubishigerwa nubigeraho. Bo uzatubabarire, uyu munyamakuru ndaza gushake. Umva, reka nze nkubwire ibi bintu. Ntuzataha uri kubabera. Ibi bintu ndi kukubwira rero yahaye, ni ukuri ko Imana, amagambo uri kuvugira aha, yewe nibwira abanyamakuru baba bari kudufata televiziyo, ntabwo football ari intambara. Oya. Nutsindwa njyewe ni uko wihita wirukanga. Iriya moto uzareke tuyitere cash power Abafana kugira ba Etincelles tuzakubone. Abafana ba Etincelles na ntambara tujya tugira. Mwebwe ni mwebwe muba mwakujije ibintu, ahubwo mutubabarire, muzareke dukine umupira None mwiza dukoze ibintu n'abafana muri 100, bafane. namwe ubwanyu mudashoboye kwiyobora. Muba muri kurasana buri gihe. Za semugi muri hasi zaba zirimo, reba uzaba ufite semugi imeze utya, udafite za mitrailleuses zimeze utya, udafite cya kibariga ameze utya, ni gutya mwe muzaba mumeze. Naho twebwe rero amakotora tuzaba Niko dufite. tuzakohereza amakompora. Mwese mwagiye, naho ibi ngibi rero murimo. So uzakira match. Reba, reka ze nkwereke umusore wanjye umwe aryamiye ngo gutya, umusore gutya gutya neza, Uryamye hasi. Kuvuga ngo rero ibi ngibi wowe wihereza, wowe mwe muri kwihereza, n'aba bakinnyi nabo ubwabo gutyo uri kubabona abantu Wowe bakinnyi warangije gutyo uri kubabona. kunyereka Ubu deja bari kuri hasi. gutitira, bananiwe no gutera imipira. Watangiye kumwereza n'icyubahiro. Naho ubundi rero Watangiye kumpa icyubahiro match itaratangira, utangiye kuryama. Umva, reka nze nkubwire. Ubundi reka mbe ngwariye abana banjye bo kuganira n'abana banjye. Reka nze nkubwire yaya. Watangiye gusaba imbabazi zivuga ngo ntuzantsinde ibitego byinshi. Umva yaya, imbabazi zigenda gute? Imbabazi zigenda gute? Umva yaya nkubwire, umva yaya, uretse duhana umwanya, duhana umwanya. Ni ukuvuga ngo reka nze nkubwire, reka nze nkubwire, Cya bugufi. Reka nze nkubwire. Wicaye. Asike manza ugabanye, ngo muvuge, mubanze muceceke. Wageze kwa mukuru wawe. Muvuge, nimusoza mubwire mbasubize. Warangije kunyemera ko ndigara wawe. Nimusoza murambwira mbasubize. Turangije kuryama. Wampaye umwanya ngo mvuge. Ngavuga. Wampaye umwanya ngo mvuge, mbabwire amagambo nk'atatu ya nyuma. Yatubwiye. Sibyo? Ijambo rya mbere, umufana wa Etincelles, muzaze mufite impuzankano z'imyenda yanyu, urumva, z'ikipe yanyu mukunda mwihebeye. Ariko namwe urabona ko Kandi tunayambaye. muzaze hakiri Urabona kare, ko namwe nta tunayambaye. kavuyo, tuzatangira kwinjiza saa 7, muzaze hakiri kare. Iyo mpuzankano Ufite nawe abana bafana buzinjiza saa 7. N'abafana ba Marine aho bari banyumva, Oya, ni bakurikira abafana. Ni babandi ujya gutoragura mu Tuzuri butotori. TV. Oya, ni abafana mugira. Umuntu wese ukurikira Tuzuri TV, ni ukuvuga ngo tumuraritse kuza kuri match hakiri kare. Si babandi uzajya Abakobwa gutoragura. kandi abakobwa bazagabanyirizwa mu buryo bwo kwinjira, bazinjira neza. N'uzaza ari couple y'umuryango, umupapa n'umumama, bazaza binjira neza. Abakurikiye Turize TV babe babyumva. Ikindi kandi, umufana wa Marine wese ahari, waba uri kunyumva, no wa Etincelles, football rwose banyakugira inka n'amafaranga rwose ntari intambara. Kuba Marine tugiye Wowe umenye kuba Marine korora ingurube kuba Marine kutavuga. tugiye kuba Marine tugiye guhura na Etincelles. Ni derby birumvikana, ariko kuba ari derby si intambara. Woroye ingurube kubera ko utari Football. kuvuga ingurube. Iduhereza ibyishimo kandi tuzabaha ibyishimo. Aba ba Etincelles barimo kwivuga inyato gutya, nanjye nkivuga inyato gutya, ariko football hariya mu kibuga habamo ibindi n'ibindi. Gusa icyo tuzi cyo neza ko nuko ari umugore wacu dufite twishimiye, tuzaba tugiye guhereza umubyeyi ishimwe ry'uko yaturereye umugore wacu neza, ari we Etincelles. Rwose tuzamuha ikamba ry'umubyeyi aho ngaho. Rwose nicyo cya kabiri nababwiraga. Icya gatatu, Etincelles wakwigaranzura gute? Mwaza muri 5000, tuzabakubita 2. Nimuba abagabo muzagomboramo 1. Nibyo mbabwira, ni 2-1. Wana Murakoze. Journaliste, ni ukuvuga ngo twebwe nk'abafana abakunzi ba ekipa ya Etincelles, twebwe umusore wacu twarangije kumutegura. Igisigaye ni uko twebwe ku cyumweru tugomba kujya gushyikira umugeni wacu. Umugeni wacu rero nta wundi, ni Marine. Ibyo biva niba ari abafana, nta bafana bafite turabizi, ariko nibahumure ko Etincelles abafana bayo bahari. Nibahumure, abafana barahari. Ku cyumweru turi bubazanira abafana, turabaha amafaranga, ariko tubatwara umugeni ko ni umugeni tuje gushyikira. Umusore wacu ari mu nzu, araramye, ariteguye. Icya cyiza ni uko saa 10 zizagera tumaze gutwara umugeni wacu. Aho umufana wa Etincelles wese ari, arararitswe kuzaza gutwara umugeni we kandi amwishimiye. Nanjye Imana Abdallah, twaba turi kuri Tuzu TV. Abakinnyi barahindutse, batagira ngo ni babandi. Abakinnyi twarahindutse, ubu twararekirise kabisa. Ubu turiteguye. Marine uko yakwikarakasa ko ariko kose, byanga byakunda igomba kuzakubitwa. Rero nitwa Nshimimana Abdallah aka Knowless. Mwaramutse impande n'impande, abantu bose ntibajya basuhuza abafana ba Etincelles. Mumeze mute? Abafana ba Etincelles mumeze mute? Turatuje. Nguko mubizi rero, abantu benshi barimo kumva inkuru ngo ati match ni ku cyumweru. Nguko bimeze, ni ku cyumweru koko. Reka mbwire uriya mufana wa Marine, icyo namubwira cyo, yibeshye kuvuga ku byo yarangije kuvuga, yibeshye cyane. Ni ukuvuga ngo twebwe ibitego turabifite, ni akayabo, twarangije kubirangiza, match twararangije. Ku cyumweru icyo nakubwira cyo, ushobora kuza hakiri kare, ugafata umwanya hakiri kare, ukareba ikipe yawe Etincelles ukunda. Murakoze cyane. Yahaya, nta conclusion. Ngwino usoze, ngwino usoze, nta perezida, ngwino usoze. Urakoze umunyamakuru. Nk'uko bisanzwe bo, hari abavuze byinshi mu gihe gishize. Yahaye yagiye muri Marine, yagiye muri Marine, yagiye muri Marine. Ni ukuri pe, uriya mwambaro kuwambara nasanze ari nk'uko wafata ibere rya Bigogwe ukazarikuba nk'inshuro 5 kugira uwo mwenda ungere mu mubiri. Biragoye cyane kugira mbe nakwambara umwenda wa Marine. Turahari, turi tayari, n'iyo kipe izatubona. Murakoze.